Nk'uko mubizi, ndongera ndagarutse, wa wundi ugenda ubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Nkwibutsa, niba ukiri mushyashya utarakanda ku ibuto subscribe, ni byiza cyane kuba wayikanda kugira ngo ujye umenya aho abandi bageze. Nk'uko mubizi rero, ubwa mbere twari twagarutse kuri Dan Dollar. Rero bivugwa yuko ko yirukanywe muri Morios Kid. Hari bimwe na bimwe twagiye tuvuga, ariko nabwo ndongera ndagarutse mu gice cya kabiri kugira ngo mbabwire ibindi bintu bisa nkaho uyu muhungu bamujijije. Rero iyo ukanze subscribe biba ari iby'ingenzi cyane, kuko ugakora no kunzogera, kuko biba ari sawa cyane. Video yose dusohoye uba ugomba kuba wahita uyibona ako kanya bitakugoye cyane. Rero Dani wo muri Morios Kid, ikintu cyatumye bamwirukana cyane cyane ni ibintu tugiye kuvuga hano bitanu byatumye bamwirukana muri Morios Kid, bikaba biri ngombwa ko yuko ko hari iyindi timu ashobora kuba yarinjiyemo muri iyi minsi bari gukorana. Ubundi Dan Dollar bavuga ko afite imyaka 18 gutyo aho ngaho, ariko bakavuga ko umurebye babona ko afite imyaka 16, ariko Dan Dollar arakuze, afite imyaka 18. Rero uyu ni umwana rero wabonye amafaranga akiri mutoya, rero atangira kuba yashoka muri ibi ngibi tugiye kuba twavuga. Rero Dani Dollar rero bivuga yuko ko ari umwana usigaye unywa ibiyobyabwenge byinshi cyane, akaba yararitse ishuri bitewe n'uko yajyaga anywa ibiyobyabwenge byinshi cyane, yagera mu ishuri rero bikaba byamucanga, bikavuga ko yakunze kuba yanarinywera no ku ishuri cyane cyane, aricyo kintu cyatumye bamwirukana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri rero, bivugwa yuko ko ibintu bijyanye n'ubusambanyi, Dani Dollar rero yatangiye kuba yakishora mu bijyanye n'ubusambanyi, ahanini akajya no kugura n'ibijyanye na bya bindi bita ngo ni indaya gutyo muri aho ngaho. Rero bigatuma rero manager wa Morios Kid abibona nabi, bituma afata umwanzuro wo kuba yamwirukana. Icya gatatu rero kivuga yuko rero ari agasuzuguro, gusuzugura manager wa Morios Kid, kandi akagenda anamuvuga nabi yuko ko ntago yuko atabaha amafaranga menshi cyane, amenshi ari we uyirira se cyangwa akayakoresha. Icyo ni icya gatatu. Icya kane rero ni ukuba yatira abana imyenda bakora nabo muri Morios Kid ngo ntatarure. Ibyo ngibyo nibyo rero nabyo bari kumurega, yuko bivugwa yuko ko nyine yajyaga atira imyenda y'abandi ntabashe kuba yayitarura ngo ayisubize. Icya gatanu rero kigira ati rero cyatumye rero manager wa Morios Kid ahita afata umwanzuro wo guhita amwirukana, ni uko yashatse kuba yahohotera umwana w'umukobwa umwe muri bo bakorana. Yashatse kuba yamuhohotera, rero biba ngombwa yuko ko umwana yari atangiye kuba yanywa ibiyobyabwenge byinshi cyane, manager wa Morios Kid biba ngombwa yuko ko yahita afata umwanzuro wo guhita amukura mu ikipe ye, akabasha kuba yamwirukana akagenda. Rero biri kuvuga koko rero ko asigaye afite indi timu rero muri iyi minsi bari gukorana. Rero ari gukwirakwira ku nkoranyambaga aririmba indirimbo avuga ati: "Nubwo mwanyirukanye, ariko ntago ari mwebwe Mana yanjye, Imana yanjye nicyo nzi cyo nzaba cyo, ariko ntago ari mwe igeno ryanjye." Rero ngewe twabonaga rero yari Jean de Dieu. Reka dusubire ubutaha, ndabakunda cyane. Rero niba utarakanda ku ibuto ya subscribe, ni byiza cyane aka kanya kuhita uyikanda kugira ngo ujye ubasha kuba wabona ibihangano bigiye bitandukanye bigenda bisohoka. Bye bye.